Kwa Ismael mwanafunzi ufite akabati kuzuye imyenda na ubwawe ntuzumubare bitewe no kugura umwenda mwiza ukuhuye nawo gusa imyinshi muri iyo myenda wambara ntabwo ari wowe wa mbere uyiguze kuko hari undi muntu wigeze kuyigura arayambara ayirambiwe cyangwa se abonye ishaje ayiha abantu ngo bayizane bayiguhe ku buntu ariko barayikugurisha imyenda twita second hand cyangwa se nanone caguwa Buri munsi abatuye mu bihugu by'Uburayi byateye imbere mu nganda barunda ku mihanda n'imbere y'amazu yabo amatoni menshi cyane y'imyambaro batagikeneye bifuza gufashisha abadashoboye kuyigura Ibigo bikomeye by'ubucuruzi n'amashyirahamwe avuga ko afasha abababaye mu Burayi basaba abo kugira ngo ihabwe ku buntu abayikeneye cyane cyane abanyafurika yashaje cyane igakorwamo indi mishya bazongera kwambara Hari umubare munini w'abatuye mu Burayi batanga imyenda yabo buri munsi batazi kwikurwamo amamiliyoni ku mugabane wa Afrika. Benshi bambara umwambaro uyu munsi batazi ku munsi bazumva batagishaka kuwambara uzaba igicuruzwa kizakiza abandi bantu muri Afrika no mu bindi bihugu bikennye. Nta gitangaza cyaba kirimo hagize umunyaburayi uza mu Rwanda akabona nambaye umupira wahoze ari uwe kera. Uyu munsi hari abanyaburayi batazi neza umuntu ukura amamiliyoni mu mamiliyoni y'amatoni y'imyenda batanga nk'imfashanyo buri mwaka. Imwe mu mpamvu itera ibi ni ukuzamuka kw'ibiciro by'ubudodo bwifashishwa mu gukora imyenda ariko nanone iyi myenda igurishwa abanyafurika bahinga ipamba nyinshi ikorwamo iyo myenda. Ibihugu byinshi muri Afrika bifite ibi nko gusuzugurika ariyo mpamvu ibihugu bimwe muri Afrika birimo n'u Rwanda byatangiye inzira yo guhagarika iyinjizwa ry'imyenda ya caguwa mu gihugu. Inzego zishinzwe inganda mu Burayi zo zahagurukiye yoherezwa muri Afurika ry'imyenda hatabanje gukurwamo iyo basya ngo bakoremo indi birashoboka ko muri Afurika hari igihe hazambarwa imyenda yanditseho amagambo meza kwambara imyambaro yanditsweho amagambo rimwe na rimwe tutazi icyo avuga iyi ngingo abahanga mu bukungu Bredelou Sylvie na Lombard Jérôme mu 2012 bayanditseho igitabo bise Les institutions et politiques publiques le prévôt Sénégal. Narebye inkuru ya France Télévision, le business caché du don des vêtements. Ndi kumwe na Airtel. Airtel, kuko Rwanda rukwiye ibyiza. Ku itariki ya kabiri z'ukwezi kwa gatatu muri uyu mwaka wa 2016 i Arusha muri Tanzania hateraniye inama ya 17 y'abakuru b'ibihugu bigize umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba. Umwe mu myanzuro ikomeye aba bakuru b'ibihugu bafatiye muri iyi nama wari ugutekereza ku kugabanya tekerezwa uko hakongerwa inganda zitunganya izi mu karere ka Afurika y'Uburasirazuba ku buryo hakongerwa ingano y'imyenda n'inkweto bikorwa n'ibihugu bigize uyu muryango. Abakuru b'ibihugu bigize uyu muryango kandi basabye abategetsi mu bihugu biwugize guhagarika bitarenze mu myaka itatu igiye kuza itumizwa ry'imyenda n'inkweto byambawe mu mahanga ibizwi nka caguwa kuko bisubiza inyuma inganda nke zihari zikora imyenda muri aka karere. Uku gusubiza inyuma inganda zikora imyenda mu karere bijyana no kubangamira ko havuka izindi kuko ibihugu byo mu muryango wa Afurika y'Uburasirazuba byose bihinga ipamba ariko 80% by'iyo pamba igurishwa mu mahanga mu nganda ziyikoramo imyenda imyenda yambarwa n'abaturage bo mu bihugu biteye imbere bayishajisha cyangwa se bayirambirwa bakayigurisha kuri make mu bihugu byabahaye ipamba yo kuyikora. Henshi mu bihugu by'Uburayi ku mihanda abateretse ibisanduku by'ibyuma cyangwa se amakonteneri yanditsweho amagambo ateye impuhwe cyane ahamagarira abantu gushyiramo imyambaro batagikeneye kugira ngo ujye gufashishwa abantu batishoboye bayikeneye. Nk'uko abo mu mujyi wa Kigali buri wa mbere basohora imyanda bakayishyira inyuma y'ibipangu byabo ababishinzwe bakaza kuyitwara. Abanyaburayi batari bake nabo mu mpera z'icyumweru baba bafite umwanya uhagije wo gutoranya imyenda yabo bakarebamo itakibakwira cyangwa se iyo batagikunda cyangwa se yashaje bakayijyana ku makonteneri ku mihanda kugira ngo yohererezwe abababaye badashobora kwigurira imyambaro. Ngerageza kubikora kenshi gashoboka kuko mbona ko ari byiza bitewe n'uko iyi myambaro hari abandi bantu bayikeneye badafite amafaranga ahagije yo kwiyambika mbona ari ibisanzwe. Ni umwe muri miliyoni 20 z'abafaransa batanga imyenda yabo ngo ijye gufasha abadafite amikoro cyane cyane bo ku mugabane wa Afurika. Mu Bufaransa honyine mu 2013 hafi toni 200,000 z'imyenda yambawe yashyizwe muri ayo makonteneri. Buri mu Faransa nibura mu mwaka atanga ibiro 11 by'imyenda ishaje cyangwa se atagikunda
ahitwa Betune muri iki gihugu cy'u Burundi niho akorera kompanyi ya mbere ikomeye ikusanya imyenda abaturage baba batanze kompanyi yitwa Relais maze imyaka 30 muri aka kazi buri gitondo amakamyo y'iyi kompanyi azenguruka igihugu cyose apakira imifuko y'imyenda iba yashyizwe muri za kontineri zo ku mihanda gusa ku wa mbere niwo munsi babonaho imyenda myinshi ku munsi umwe bashobora kubona toni 3 z'imyenda Relais ifite amakamyo 600 azenguruka u Bufaransa bwose imyenda yose yegeranyijwe mu gihugu n'iyi kompanyi yitwa Relais ihurizwa mu ruganda rw'iyi kompanyi ikavangurwa bitewe n'ubwoko bw'ibitambaro idozwemo bakayitaho cyane kuko nta mwenda n'umwe muri iyi uzatangwa ku buntu Relais ntabwo ari asosiyasiyo ifasha abababaye ahubwo ni koperative ikorera amafaranga iyi myenda yose ntabwo ihita iterurwa ngo yoherezwe muri Afurika kuko habanza gucagurwamo ikiri mizima cyane kandi y'igiciro ikajya kugurishwa mu mabutike y'iyi kompanyi mu majyaruguru y'u Bufaransa isigaye niza muri Afurika ikagurishwa mu matoni ibirundo by'imyenda bifunze mu mifuko ibizwi nk'amabalo biba birunze hakurikijwe ibihugu bizoherezwamo ibizajya muri Niger muri Senegal n'ahandi hose hari ibyambu kandi hari abakiriya 30% by'imyenda yose abaturage bahiye kompanyi iba yarangiritse cyane ku buryo kwambarwa kwayo biba bigoranye iyi barayisya ubudodo bwayo bugakurwamo ibitambaro bikoreshwa mu nganda urebye amafaranga ava muri iyi myenda yambawe nyamara bayitanga bayikijije batayikeneye bisa naho ari imyanda ibyazwa agaciro nk'akazahabu kuva mu 2007 kugeza uyu munsi mu isi yose igiciro cy'ubudodo bukorwamo imyenda kikubye 5 kubera iyi mpamvu toni imwe y'amapantaro ya jeans ashobora kugera ku 300,000 by'amayero aya ni miliyoni 2,550,000 by'amanyarwanda kubera iyi mpamvu ingano y'igishoro cya kompanyi ya Relais yaratumbagiye mu 2013 bari bafite miliyoni 180,000 z'amayero cyose bakuye mu myenda basaba abaturage amafaranga yabo yikubye 2 mu myaka 5 Pierre Duponchel umuyobozi w'iyi kompanyi Relais ntabwo akunda kuvuga ingano y'amafaranga bunguka ahubwo icyo yikundira kuvugaho nuko Relais ifite inshingano ikomeye yo gutanga akazi ku Bafaransa intego nyamukuru y'ibi bikorwa ni ukurwanya ubushomeri no guhanga imirimo niyo mpamvu turi 2,500 mu isi tukaba 2,200 mu Bufaransa iyi niyo mibare y'amakompanyi akusanya imyenda yambawe mu Burayi ikagurishwa mu bihugu bikennye by'umwihariko muri Afurika amakonteneri menshi aba ari ku mihanda ashyirwamo imyenda mu Burayi aba ari ay'amakompanyi atandukanye buri yose ishaka kuri iyi myambaro Relais yonyine ifite konteneri 19,000 mu Bufaransa kandi bafite gahunda yo kuba bazikubye 2 mu 2017 ayandi makompanyi arenga 10 nayo akeneye kuri iyi myenda uyu munsi abyiganira ku mihanda na Relais ku buryo uyu munsi mu Bufaransa haba arirwa amakonteneri arenga 40,000 abaturage bisanga mu ihurizo ryo kumenya uwo bahitamo guha imyenda yabo cyane ko bose bavuga ko basabira abababaye no gusya imyenda yashaje harengerwa ibidukikije kuri izi konteneri aba ari amagambo akora ku mutima cyane bitewe n'uko ziba ari nyinshi kandi ari iz'abantu batandukanye abashyiramo imyenda bareba usaba n'impuhwe kurusha abandi iyo utanze umwenda umwe hari umuntu ubuhaye ahazaza cyangwa bagashyiraho amagambo akumenyesha ko iyo utanze umwenda umwe uba urwanyije ubushomeri ku bandi bantu benshi Christian Dessart mu myaka y'1980 yakoraga mwene ibi bikorwa byo gusaba imyenda mu baturage b'i Burayi ikoherezwa muri Afurika uyu munsi ni perezida wa asosiyasiyo y'ababyigi yitwa Terre iharanira gukorera mu mucyo no kurengera ibidukikije voilà ça c'est l'exemple type de ce que l'on pourrait du piège dans les amagambo nkaya ni urugero rw'umuturage ugiye gutanga imyenda yagwamo kuko abatekereza ko haye imyenda yishyira hamwe rifasha abantu bababaye aya ni amagambo yanatuma umuntu harira ariko ntabwo ari byo ahubwo izo konteneri ziba ari zo gushyiramo imfashanyo zo kugurisha ce conteneur c'est vraiment un don pour en faire de l'argent hari n'uburyo bwo gushaka kugurisha cyane bukorwa n'amasosiyete akusanya imyenda aho bakodesha cyangwa se bagatira izina ry'umuryango uzwiho gufasha abababaye iryo zina bakajya baryandika ku makonteneri yabo maze umuntu usanzwe azi uwo muryango agashyira imyenda ye muri konteneri igaragaraho izina ryawo mu Bufaransa hari umuryango w'abagiraneza uzwi cyane mu isi yose witwa Restaurant du Coeur bagemura udusanduku tw'ibiryo ku bashonje hirya no hino mu Bufaransa buri munsi bagaburira abantu 600,000 bababaye abantu barabakunda ku makonteneri ashyirwamo imyenda hari aba yanditseho Resto du Coeur
hariho nibirango by'uyu muryango n'amagambo ahamagarira abantu kugira umutima utabara. Abantu bazi ibikorwa bya Resto du Cœur ntibashobora kujijinganya babonye aho uyu muryango usaba imyenda yo gufashisha abantu. Abayobora uyu muryango Le Resto du Cœur baterwa ipfunwe no kuba baremeye ko izina ryabo rikoreshwa muri ubu buryo, kandi bizwi neza ko iyi myenda igurishwa nyuma yo kuyisaba byitwa ko ari yo gufashisha abababaye hirya no hino mu isi. Uyu ayobora uyu muryango ahitwa Strasbourg mu France. Ce mélange et que la confusion, oui. C'est-à-dire que les personnes, il faut pas. C'est vrai, elles s'imaginent. Certaines personnes peuvent penser. Birumvikana biteye urujijo kuko hari abantu batekereza ko imyenda bashyiramo hariya yambarwa n'abantu bababaye. Gusa twebwe ubu turi mu biganiro na kompanyi dukorana kugira ngo bagaragaze neza ku makontener ko imyenda ishyirwa muri ayo makontener bajya ku isi. Kumva adashaka ko umwenda we bawusya yajya wijyanira ku cyicaro cya Resto du Cœur. Il faut qu'il le dépose directement dans les centres Resto du Cœur. Uyu muryango ntabwo ari wowe ukodesha izina ryawo, kuko n'iyindi isanzwe ikora ibikorwa by'ubugiraneza yemera ko amazina yayo akoreshwa, kuko iba yabwiwe ko imyenda ijya gukorwa mindi bigakorwa mu rwego rwo kurengera ibidukikije, bityo nibemera gutiza izina ryabo baraba batanze umusanzu ku kurengera ibidukikije mu isi. Kuri ubu imiryango igira uruhare mu itangwa ry'iyi myenda ni nk'uwitwa APF n'uwitwa Secours Catholique. Kompanyi iyobora izindi mu gukusanya imyenda ariyo Relais niyo yabanje gusinyana amasezerano n'undi muryango usanzwe utabara abababaye kugira ngo izina ry'uyu muryango rijye kuri conteneur za Relais. Uyu munsi buri toni yose y'imyenda ikusanyijwe na Relais ihita itangwaho iyero rimwe ku muryango ufasha abantu witwa Emmaüs. Christian Desart urwanya mwene ibi bikorwa, uyu munsi abona imiryango isanzwe ifasha abantu ifite umutima utabara ikwiye kwirinda gukomeza kugwa muri uyu mutego. C'est sûr que mettre Emmaüs au niveau de l'image de marque est quelque chose. Birumvikana ko gushyiraho Emmaüs kuri container hariho marque ya company ari ikintu cyafashije kandi kigikomeza gufasha Relais. Aha ni ahantu tubona abantu basanzwe bafasha babeshywa n'abantu bikorera bashaka kwigurira imyambaro n'ibirebana nayo tuba twarambaye. Ibyo ni ukuri. Le textile et les kilos de textile que nous consommons, ça c'est une certitude. Bitewe n'uko imyenda yagafashishijwe batishoboye yahinduwe nk'ikirombe cy'amabuye y'agaciro, imiryango iciriritse isanzwe ifashisha abantu imyambaro yambawe cyo ntikibona ibyiha bababaye, bitewe n'uko abasaba imyenda bagiye kuyigurisha bafite ingufu n'amafaranga menshi kurusha abakora ibikorwa by'ubutabazi. Uyu munsi imiryango ifasha abatishoboye ishobora gufunga imiryango mu Burayi abo yafashaga bakabura imfashanyo, kuko imfashanyo yabo ariyo tugura ku isoko buri munsi. Ahitwa Moulin, ishyirahamwe ryitwa Andigene rifasha abantu bafite ubumuga ndetse n'urubyiruko rufite ibibazo by'imibereho. Mu myaka ibiri ishize iri shyirahamwe ryabeshwagaho n'inkunga abaturage bariha, ariko cyane cyane imyenda batacyambara. Isabelle uyobora iryo shyirahamwe avuga ko uyu munsi atari ko bikimeze. On a vu arriver à Moulin, à la, sur l'agglomération de Moulin, des privés, des gros qui arrivaient avec twabonye haza abikorera bakomeye baraje bashyiraho amakonteneur kandi bafite ubushobozi. Twahise twibaza uko tuzabaho kuko turi amashyirahamwe mato arindwi yari asanzwe akusanya imyenda, tukagerageza gukora ibikorwa by'ubutabazi dukoresheje iyo myenda. Tukibibona rero twahise dutekereza ko bagiye kuturya. Kandi koko nibyo barabariye, kuko mu mpeshyi iheruka kompanyi ya Relais yashyize conteneur 15 mu gace gakorerwamo na Andigene. Mu kurinda ishyirahamwe ryabo, abayobozi ba Andigene batangije intambara kuri kompanyi zikura imyenda mu baturage ziza kuyigurisha muri Afurika, kandi biyemeza gukoresha intwaro nk'iz'aya makompanyi akoresha. Bafashe icyemezo cyo kujyana amakonteneri iruhande rw'amakonteneri y'amakompanyi akomeye asaba imyenda yo kugurisha. Ubwinshi bw'amakompanyi abyiganisha amakonteneri yayo ku mihanda n'amaparkingi byateye intambara yo kwibana za konteneri. Uyu munsi amakompanyi afite izi konteneri ashyiramo GPS twa twumva tugaragaza aho umuntu cyangwa ikintu giherereye yakoreshejwe ikoranabuhanga. Iyi ntambara isa n'iri kure yo kurangira, kuko igiciro cy'ubudodo gishobora gukomeza kuzamuka. Ibihugu bifite inganda zikora imyenda bishyira ingufu mu gusya imyenda yashaje igakorwamo indi, aho kugira ngo bakore imishya izasaba ubudodo bushya buhenda kubi. Ibihugu mu Burayi mu 2008 byashyizeho icyitwa Eco Contribution Textile. Ni umusanzu umuguzi wese atanga ku mwenda aguze, akaba amafaranga azakoreshwa mu gusaza uwo mwenda. Buri mwenda wose mushya uguzwe ku isoko ukurwaho kimwe cya kabiri cy'iyero.
ni amafaranga agera kuri 400 y'amanyarwanda azakoreshwa mu gusya uwo mwenda nusaza kugira ngo hakorwe mu mushya. Iyi niyo mpamvu abategetsi benshi mu Burayi batagishyigikiye ko iyi myenda bayitugurisha. Buri mwaka mu Bufaransa honyine hagubwa imyenda mishya miliyaride 2 na miliyoni 400. Iyi iba yinjije miliyoni 16 z'amayero atari mu kiguzi, ahubwo ni yayandi buri muguzi asabwa kurenza ku kiguzi cy'umwenda agomba kwifashishwa mu kuzawusya ukavanwa mu ndi. Ya mafaranga zose zo mu Burayi z'imyenda zigakora mindi ni nk'agahimbaza musya. Gusa anaho habamo ubundi buryo bwo kurya aya mafaranga butateganyijwe, bitewe n'uko uruganda rwose rugaragaje ko rusya imyenda rugakoramo imishya ruhabwa ku misanzu itangwa n'abaguzi b'imyenda mishya bya bindi bitaye ko contribution. Hari kompanyi nyinshi n'inganda ziyandikisha mu makompanyi asazura imyenda kugira ngo zibone kuri ayo mafaranga, nyamara zidasazura umwenda n'umwe. Aya biba byoroshye kuyarya kuko kugira ngo kompanyi ihabwe ku mafaranga abaguzi b'imyenda batanga, aya makompanyi agaragaza umubare w'amatoni y'imyenda asya buri mwaka, kandi ibi bigaragarizwa kuri internet. Nta ugenzura koko ko kompanyi runaka ifite amamashini asya imyenda wikurwe mu butoto bwo gukora indi. Amakamyo menshi yuzuye imyenda asohorwa mu bigo bivugwa ko bisya imyenda akerekezwa i Marseille, aho iyo myenda ivanwa ishyirwa mu mato aza muri Afurika by'umwihariko muri Tunisia. Buri mwaka Tunisia igura toni 100,000 by'imyenda abafaransa bambaye ikagurishwa abanyatunisiya nabo bakayambara. Imyenda igezwa muri Afurika ibirimo imyici yashaje cyane yacitse ku buryo itacyambarwa. Iyi ngiyi ihita ijugunywa ako kanya. Iyi ni hafi kimwe cya gatatu cy'imyenda yose iba yinjiye. Aho ijugunywa mu bihugu birimo abacuruzi bayakira ku byambu nka Tunisi, haba hari imisozi y'imyenda yashaje cyane yajugunywe bisa naho ari ingarane y'Uburayi. Buri mwaka toni 100,000 z'imyenda itangwa n'abaturage b'Abafaransa igurishwa muri Tunisia, kimwe cya gatatu cyayo ikajugunywa itambawe, nyamara yakajyanywe mu nganda igakorwamo indi myambaro mishya. Iyi ni ingaruka ku bihugu bifite ubushobozi bwo gusya imyenda ngo hakorwemo indi, ariko hakaba n'ingaruka zindi zikomeye ku bihugu byo muri Afurika cyane cyane iyo munsi y'ubutayu bwa Sahara. Mu mwaka w'2009 wonyine umugabane wa Afurika wasohoye miliyaride 2 na miliyoni 97 z'amadolari agurwa imyenda abanyaburayi bambaye caguwa. Usibye kuba hari abacuruzi bakomeye b'abanyafurika bakorana n'amakompanyi asabiye imyenda mu baturage b'Uburayi bakayigura bakayigurisha mu bihugu byabo, hari n'umubare munini w'abanyafurika b'Uburayi bohereza imyenda myinshi muri Afurika ikabagurishizwa bagakuramo amafaranga menshi. Muri Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara 50% by'ubucuruzi bw'imyenda itadodewe imbere mu gihugu ni ubucuruzi bw'imyenda ya caguwa. Ubushakashatsi bwitwa Brooks na Simon bwo buvuga ko muri Uganda ubucuruzi bw'imyenda ya caguwa bwihariye 81% by'ubucuruzi bwose bw'imyenda. Kimwe mu bihugu bizwi cyane muri ubu bucuruzi muri Afurika ni Senegal. Muri Senegal, igihugu gituwe na 13 million z'abaturage, ubucuruzi bwa caguwa ni umwami mu gukorera amafaranga. Iyo myenda niyo yambika umubare munini w'abanyasenegal kandi igatunga 100,000 y'imiryango y'abayicuruza. Mu 2012, toni 18,000 z'imyenda zinjijwe muri Senegal. Kompanyi ya Hole buri mwaka yohereza muri Senegal toni 5,000 z'imyenda. Iyo myenda imara iminsi 6 mu mazi y'inyanja ikaruhukira ku cyambu cya Dakar. Buri kilo kimwe cy'imyenda gisorerwa amasefa 148 ku cyambu. Mu 2012 honyine leta ya Senegal yakuye 7 million z'amayero mu misoro yinjizwa n'iyi myenda. Bitewe n'ingano y'amafaranga ari muri iyi myenda muri Senegal, kompanyi ya Hole yafunguye ishami Dakar muri Senegal rigurisha imyenda abacuruzi badashoboye kuyitumiriza mu Bufaransa. Nubwo abanyasenegal barushaho kwegerezwa aho bagura imyenda yambawe, iki gihugu gifite ubuso bunini buhinzweho ipamba ariyo ikorwamo iyo myenda. Mu burasirazuba bw'iki gihugu mu gace kitwa Tambacounda hari amahegitari menshi ahingwaho ipamba, irasarurwa ikoherezwa muri Aziya no mu Burayi itagize ikintu na kimwe ikorwaho. Uko isaruwe ni ko ihita yoherezwa. Inganda zikora imyenda muri Senegal zo ntizikibaho. Kubaharanira guteza imbere inganda muri iki gihugu nka Bashir Diop babona ibi nk'igihombo gikomeye ku gihugu.
aujourd'hui. Uyu munsi nta nagarama n'imwe y'ipamba yo muri Senegal igurishwa mu nganda z'imyenda muri Senegal kubera ko inganda z'imyenda muri Senegal zitakibaho. Inganda zose z'imyenda zarazimiye, ipamba yose yo muri Senegal hatavuyemo na nke yose igurishwa mu mahanga. Ntabwo ari Senegal yonyine igurisha ipamba yayo kandi itumiza imyenda yambawe hanze myinshi, kuko no mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba aho u Rwanda ruherereye 80% by'ipamba yose yahingwa yoherezwa mu mahanga. Nyamara imyenda myinshi twambara niyiba yarambawe n'abanyaburayi bayikoze muri iyo pamba. Minisitiri ushinzwe ibikorwa by'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba mu Rwanda, Ambassadeur Valentine Rugwabiza, ibikorwa byo gutumiza imyambaro yambawe mu mahanga abibonamo igihombo ku ruhande rw'ubukungu n'igihombo ku ruhande rwa politiki. Ibihugu byo muri East Africa biraproducinga cotton, ariko 80% ya cotton tuproducinga turayiexportinga, ntabwo tuyikoresha muri ibihugu byo muri East Africa tuyikorere transformation to adding a value, tugire mbese tuproducinge imyenda turi bukoreshe cyangwa se dushobora no kuexportinga. Iyo kotoni twaexportinze, iyo aho twayiexportinze bakayikoresha, bakayikoresha imyenda, bakagurisha iyo myenda muri bihugu byinshi bitandukanye, iyo myenda ikagurishwa ari imyenda myinshi. Noneho iyo myenda yamara gukoreshwa batakikeneye, batakikeneye babonye ko batakishaka, noneho iyo myenda bakayishyira hamwe bakongera bakayoreza muri ibihugu byinshi, harimo n'ibihugu byacu aho iyo matière première ya mbere iyo cotton yavuye. Mbese kuki tutigeze twibaza kuki second hand clothes zitagurishwa aho ngaho, kuki batazigurisha aho ngaho? Second hand clothes tukazuriza ubu batekereza ko ari second citizen category, bije niyo naho ngaho hose niho batekereza ko ari second citizen category. Mu kinyejana cya 19 abanyaburayi bari bakoronije Afurika bazanaga imyenda bashajishije bakayiha abanyafurika babakoreraga mu mirima no mu yindi mirimo y'ubukoloni. Nyuma yaho imiryango ifasha abababaye idaharanira inyungu yatangiye kugikusanya iyo myenda kugira ngo iyihe abakene, cyane atari muri Afurika gusa ahubwo n'abari babayeho nabi mu Burayi. Nyuma y'intambara ya kabiri y'isi ubushobozi bw'abanyaburayi bwo kwigurira ibyo bakeneye bwariyongereye maze ibiciro by'imyenda biragabanuka. Imiryango ifasha abatishoboye yerekeye aho kugisaba imyenda mu baturage ngo ihabwe abakene, ahubwo batangira kujya bagurisha iyo myenda kugira ngo bongerere ingufu indi mishinga yabo. Mu myaka y'1980 habayeho kwishyira ukizana ku masoko yo mu gice cy'amajyepfo y'isi, mu gihe ibiciro by'imyambaro mu gice cya ruguru byari byarushijeho kumanuka. Abanyafurika bagura imyenda ya caguwa mu Burayi bahise biyongera, ndetse kuva icyo gihe ibihugu nka Senegal byemererwa kugura amatoni agera ku 4,000 y'imyenda iva mu Burayi buri mwaka. Muri ibi bihugu kimwe no mu bindi bihugu bya Afurika hi imyenda igurwa ikundirwa kwiba ari imyenda ikomeye yakozwe n'inganda zifite ubushobozi buhagije. Ubucuruzi bw'imyenda ya caguwa muri Afurika bwanasesenguwe n'umushoramari mu by'imyambaro witwa Musiani nk'intambwe ikomeye cyane y'ubucuruzi mpuzamahanga bw'Abanyafurika, kuko imyenda ya caguwa iri mu bicuruzwa Abanyafurika batumiza mu Burayi ari byinshi, kandi n'ibice biri inyuma mu majyambere ku rwego rukomeye muri Afurika bigizwamo imyambaro ya caguwa. Ingingo ishimangira ko Abanyafurika hafi ya bose barya ku byavuye i Burayi binashimangira nanone ihame ry'uko ari imyambaro isa n'iyereka Abanyafurika uburyo bw'imibereho y'Abanyaburayi. Gusa ibi siko bimeze mu bihugu bya Afurika byose, kuko nko muri Cameroon isoko rinini ry'imyambaro rifitwe n'inganda zo muri Aziya zikora imyenda igenewe gucuruzwa muri Afurika ariko ikaba itarambawe. Bitandukanye no muri Mozambique aho abaturage bacyumva ko umwenda mwiza ubaho ari caguwa cyangwa se uba warambaye. Ibi bituma abacuruzi muri iki gihugu barangura imwe mu myambaro mishya yo muri Aziya bakayivanga mu ya caguwa kugira ngo bashobore kuyigurisha menshi, kuko iyo ya caguwa ihenda kurusha imishya. Bidatandukanye no mu bihugu byinshi bya Afurika birimo n'u Rwanda, imyambaro yiswe magaze idakundwa nyamara iba ariyo mishya. Ibihugu byinshi bya Afurika ntabwo byigeze bimenya indi myambaro itari iturutse mu Burayi yambawe n'abanyaburayi. Ibi bigatuma abaturage bayikunda ndetse ntibatekereze ku buryo bwari bwo bwose bwo kuyihagarika. Ibi ni byiza kuko abaturage barambara kandi bakabikora ku mafaranga make, ariko nanone by'ubukungu uwitwa Bredelu Sylvina Lombard Jerome mu 2012 mu gitabo bise Les institutions et politiques publiques le preuve au Sénégal,
kuri paji ya 18 n'iya 19 baranditse bati umugabane wa Afrika mu myaka 40 ishize icuruzwa ry'imyenda ya caguwa ntabwo ryafashije abakene kwambara badahenzwe byonyine ahubwo ryanafashije kwirakwizwa ry'imigenzo y'abanyaburayi. Icuruzwa rya caguwa rigaragaza iterambere rifasha abantu ariko nanone rikabasubiza inyuma. Ni iterambere rifasha abanyafurika kuko rituma bagera ku myambarire mpuzamahanga ariko rikanabasubiza inyuma kuko bahora begamiye ku banyaburayi bigasubiza inyuma ibihugu bigishaka gutera imbere. Iyi ngingo ya nyuma iri mu zo Leta y'u Rwanda ishingiraho ihamagarira abantu gutanga umusanzu wawe ushoboka wose mu kiswe Made in Rwanda. Ni gahunda yo guteza imbere ibikorerwa mu Rwanda hagamijwe kubyongerera gukundwa kurusha urukundo abantu bagirira ibitumizwa mu mahanga. Birebana n'inganda z'imyenda, uyu munsi u Rwanda rufite uruganda rumwe rukora imyenda kandi igihugu gisabwa kuba cyahagaritse gutumiza imyenda yambawe mu mahanga nk'uko inama y'abakuru b'ibihugu bigize umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba mu nama rusange yabo ya 17 yabisabye. Abacuruza imyenda ya caguwa mu Rwanda bavuga ko igihe hazaza inganda zikora imyambaro bazayicuruza nta kibazo. Kugira ngo bacye caguwa babanza bakongera inganda bagakora imyenda myinshi kuko twe tubona imyenda iva hanze ari nayo myinshi ahari sinzi ko byakora ariko bazabanze babyigeho. Abanyarwanda benshi cyane bamenyereye kwambara imyenda ituruka hanze kandi njye ndabona mu Rwanda nta nganda zihari zahaza abanyarwanda bose babashe kwambikwa nazo keretse wenda bafashe igihe nk'imyaka wenda 5 bakamanza bagategura inganda nyinshi zihagije nibwo byashoboka naho ubu ntabwo byashoboka. Njyewe tuvugana nta niyo ikorerwa mu Rwanda, imyenda myinshi ni ikorerwa hanze kandi nayo hari igihe ishobora kuba iba mikeya kandi nabwo iva. Sinumva rero ukuntu bazayihagarika ngo bacuruze iyo izakorerwamo hagati mu gihugu ibashe guhaza abanyarwanda kandi n'ubundi nituruka hanze hari igihe iba mikeya ugasanga nabwo idahagije. Twabajije Bwana Denis Karera, umuyobozi w'inama y'ubucuruzi y'umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba, niba karere ka Afurika y'Uburasirazuba n'u Rwanda by'umwihariko bafite ubushobozi bwo kubaka inganda zikora imyenda izambika bambaraga imyenda ya caguwa. Mu buryo bwo gukora ubushobozi muri Tanzania buriya hari inganda z'ibyoko zidakora zose ubu textile 13, muri Uganda harimo ngira ngo enye izo nibuka, mu Rwanda dufite textile ni rumwe ariko narimo rukora under capacity kandi na expansion yarwo iragora ntabwo abahinde bakora hariya nta bantu babagurira abantu bagura caguwa. Rero inganda mu by'ukuri zirahari muri rugendo ufashe izo 13 muri Tanzania kuri 13 ubu harakora 3 10 zapfuye kubera ahanini caguwa yahindi batatu. So urumva inganda 13 zose zikoze ongeraho izo muri Kenya ongeraho izo muri Uganda noneho na cotton abacuruzi ba cotton sinzi kubizi ko cotton dukoresha hano yepfo muri Texrwa inyinshi turuka muri Uganda no muri Tanzania ariko tufata yo nkeya cyane indi ijya hanze. So ubushobozi ku buryo bw'ubushobozi bwo kwikorera imyenda turabufite rwose, capacity irahari nuko yagiye ipfa gahoro gahoro biterwa nuko influx ya kuza kwinshi kwa abacuruza imyenda ya caguwa babaye benshi cyane bigatuma inganda zacu zisubira. Usibye mu karere ka Afurika y'Uburasirazuba no mu Rwanda bafite gahunda yo kugabanya no kuzahagarika itumizwa mu mahanga ry'imyambaro ya caguwa, hari ibice bya Afurika aho iki gitekerezo kitari ku murongo w'ibyigwa biteganywa mu minsi ya vuba. Kugabanya ingano y'ibitumizwa mu mahanga nk'imyambaro n'ibindi bicuruzwa niyo mvugo nziza yo gukoresha kuko Minisitiri w'Inganda n'Ubucuruzi Bwana François Kanimba avuga ko ubucuruzi u Rwanda rugirana n'amahanga utahagarara burundu kuko nta n'ahandi biba. U Rwanda n'ubundi nta na rimwe buzigera ruhagarika gukura ibintu mu mahanga, hariho n'ibikoresho ushobora kugura mu mahanga ukaza ukagira ikintu wongeraho gusa cyanyuma ukabihindura gatoya ukanabigurisha. Icyo gihe ntabwo kuvuga ngo kuri ibintu mu mahanga ntabwo bizavaho, ntabwo bizavaho. Yes, aho ngaho ndumva tugomba kwemera, tugomba gucuruzanya n'amahanga niko bimeze, ubucuruzi mpuzamahanga niko bukora. Gahunda yo kwinjiza caguwa mu gihugu nikurwaho, birashoboka cyane ko abantu bazajya bagenda mu muhanda bambaye imyenda yakorewe imbere mu gihugu yanditsweho amagambo y'Ikinyarwanda, bishobora kuzakuraho kwambara imyambaro tutazi uwayiguze mbere n'uwayambaye imbere, rimwe na rimwe tutazi ibyanditseho, rimwe na rimwe bitari na byiza. Nansoreje iki kiganiro, ikiganiro wagiramo uruhare unyandikira igitekerezo kuri paji ya Facebook Isango Sobanukirwa. Nitwa Ismail Mwanafunzi, nari kumwe na Airtel. Airtel, kuko u Rwanda rukwiye ibyiza. Quand soudain